ndumva nta mpamvu, ariko ufite fiance uri confirmé ni karibu. Rero tuzabaneyo mwami Imana abaho umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Nitumara kuriganiraho wenda ndagerageza kuvuga vuba, turafata undi mwanya wo gusenga. Turasoma mu buhanuzi bwa Danieli igice cya 10. Ijambo n'ubundi rivuga gusenga, turavuga gusenga ubutarambirwa. Niyo titre nahaye aya magambo y'Imana tugiye kuvugaho. Gusenga cyangwa se senga ubutarambirwa. Reka dusome mu gitabo cya Danieli. Abakomeje kugira ibyiringiro ko ufite Bibiliya. Haleluya. Umudamu vrema udafite Bibiliya we afite ikibazo kuko dufite amasakoshi. Abagabo wenda bavuga utavuye ku kazi ntari bugenda n'icyo gitabo, ariko nawe niba ufite imodoka ukaba udafite na Bibiliya nabwo ni ikindi kibazo. Se ku buryo unayigendanye no mu ntoki nta nicyo byatwara. Haleluya. Reka ne kubareba kugira ngo ntabamenya nkabagaya. Ariko mwicaranye mundebere mumbwire ngo biragayitse. Reka dusome mu buhanuzi bwa Danieli igice cya 10 murongo wa 2 tugeze ku wa 3, twongere dusimbuke dusome 12 na 13. Ubuhanuzi bwa Danieli igice cya 10 aravuga ngo muri iyo minsi, murongo wa 2, muri iyo minsi ngewe Danieli namaze ibyumweru 3 ndira, nta mutsima naryaga nubwo ari mwiza, nta nyama cyangwa vino, ntacyo nasamiraga, kandi sinihezuraga. Kwihezura ni ukwisiga amavuta. Ntiyitunganyaga mu yandi magambo, wenda yarakarabaga ntiyisige. Ntacyo nasamiraga kandi sinihezuraga kugeza aho ibyo byumweru uko ari 3 byose bishiriye. Yasenze iminsi 21 mu nsengero kenshi. Iyi minsi turayikora, harimo abakora 40 ya Yesu cyangwa se cyagiye Mose azamuka ku musozi. Abakora 21 kenshi baba bashingiye kuri uku gusenga kwa Danieli. Nuvuga ngo yamaze ibyumweru 3 byose. Murongo wa 12 dusimbuke ngo ahera ko arambwira ati, witinya Danieli, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye. 13 ariko umutware w'ibwami bw'ubuperesi amara iminsi 21 ambuza. Nyuma Mikayeli umwe wo mu batware bakomeye aza kuntabara, ntinda mu bami b'ubuperesi. Haleluya. Reka some iyi mirongo 12 na 13 muri Bibiliya, ijambo ry'Imana. Harambwira ngo, arongera ati, Danieli wigira ubwoba, kuva ku munsi wa mbere wiyemeje gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana, yumvise isengesho ryawe, none nkuzaniye igisubizo cyayo. Ariko ikinyabutware, abo twavuganye twiganye za nyigisho z'ubushize murabazi ibinyabutware byari byo. Ariko ikinyabutware cyo mu buperesi cyamaze ibyumweru 3 kimbuza kukugeraho, maze Mikayeli umwe mu bamarayika bakuru aza kuntabara, kubera ko natindijwe n'ibinyabutware byo mu buperesi. Ibinyabutware si ibindi, ni imyuka mibi ikorera mu kirere nkuko twabisomye muri Bibiliya yera. Haleluya. Imana yacu tugire neza. Turebye ubuzima bwa Danieli. Danieli yari umuntu usenga no mu buzima busanzwe. Iyo dusomye igitabo cye tumubona inshuro nyinshi asenga, ariko aha ngaha hari amasengesho y'undi mwihariko niba ariko navuga. Haleluya. Amaze gusenga, marayika bavuganaga yari marayika Gabriel, aramubwira ngo ugishishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anzanye. Ariko nubwo amagambo yawe yumviswe, ibisubizo nagomba kuzanira ntago byahise biza. Ibinyamutware cyangwa se umutware w'ubwami w'ubuperesi cyangwa se amadayimoni ategetse ikirere yambujije, yarantangiriye mu nzira, hanyuma bituma nakugezaho ibisubizo byawe. Aravuga ngo nyuma Mikayeli umwe wo mu batware, Mikayeli undi mu marayika w'intambara, undi mu marayika ukomeye, undi wo mu batware cyangwa se undi wo mu bakuru aza kuntabara, kubera ko natindijwe n'ibyo binyabutware byo mu buperesi. Igisubizo cya Danieli kimubona kumugeraho, kandi nyamara Bibiliya yatubwiye ngo igihe yatangiye gusenga yari yumviswe. Haleluya. Ibi ngibi bikwiye kutubera impamvu yo gusenga ubudasiba.
twitegereje ubuzima bwa Daniyeli dusanga ari ubuzima buryoshye bwa gikristo. Yagiraga ubuzima busenga, yagize ubuzima bwo kubana n'Imana neza. Ukibaza noneho wowe nanjye mu gihe duhagazemo uyu munsi twakwireba, twakwishyira ku minzani y'imisengere yacu, tukibaza ngo noneho twebwe turi bande ku buryo tutagira ubuzima busenga. Niba umugabo nka Daniyeli ashobora gusenga, umugabo ujya ubona abamarayika imbona nkubone, wibutse ko ibyo bintu bikibaho na n'uyu munsi, haleluya. Umugabo ujya ubona abamarayika imbona nkubone, ariko ibisubizo bye bigatangirwa, abatware bo mu kirere, imbaraga z'umwijima, abadayimoni bagatangira ibisubizo bye, kandi ari umugabo usanzwe asenga, ari umugabo ukora ibyo gukiranuka. Hanyuma akabaho intambara y'umwuka, marayika w'umurwanyi akaza agatabara, igisubizo kikamugeraho. Murumva nshuti z'Imana tudafite impamvu zo gusenga? Ntabwo tuzifite? Turazifite mu buryo buhoraho, haleluya. Gusenga rero nk'umukristo, noneho cyane cyane umurinzi ku nkike, bikwiriye kutubera ubuzima. Habwo dusenga twavuga amagambo tukumva turarambiwe, ariko ni Satani ubutunyaga. Kuki iyo turimo tuganira n'abantu bisanzwe n'abantu dukunda, ibiganiro bitajya bikama? Mujya mubitekereza? Amagambo yo kuvugana n'inshuti mujya muyabura? Ntabwo abura. Ibiganiro biraryoha, tukavuga tugatarama, igicuku kikagera nta muntu n'umwe urambiwe. Ariko byakwinjira mu gusenga kuko ari igikorwa cy'umwuka, umwana Satani akabirwanya, amagambo akabura. Rero gusenga bikwiye kutubera ubuzima nk'abakristo. Uko senga nkumva biranshiranye, bikantera ahubwo kurushaho gushaka Imana kugira ngo Imana ingwirize imbaraga, haleluya. Niba amagambo yo kuganira n'inshuti atarabura, n'amasengesho ntiyarakwiriye kubura. Imana yatugire neza. Ikindi gusenga ni iki? Gusenga no kwiringira Imana, no kubwira Imana ngo Mana ntabwo bishoboye ku giti cyanjye, nje kugushaka kugira ngo unshoboze. Kudasenga biba interprete muri ubu buryo, cyangwa se bisobanurwa muri ubu buryo. Kudasenga ni nkaho nabwiye Imana ngo Mana ndabyishoboreye, iby'aka kazi ndabyishoboreye, nzabikoresha ubwenge bwanjye, nzabibasha. Iby'uru rugo, iby'izi nshingano ndabyishoboreye. Ariko gusenga magiye kubwira Imana ngo Mana ntabwo mbishoboye, ngwino bifatanye nanjye, ngwino binkoreshe, ngwino ushoboze, ngwino byivangemo ndebe ko byagenda neza. Rero iyo tudasenze biba bisobanuye ngo Mana turabyishoboje, iby'uru rugendo turabishoboye, ntabwo dukeneye kuza kwivangamo. Kuko gusenga ni ikintu guhamagara Imana ikaza mu byacu, ikaza mu byo turimo, haleluya. Imana yacu tugirire neza. Bibiliya iravuga ngo, narimvuze ngo kudasenga ni ukwereka Imana ko tutayizeye, ni ukuvuga ngo turabyishoboreye, ntabwo dukeneye izindi mbaraga. Kandi Bibiliya iravuga ngo umuntu wizera Imana, Imana iramuvomera. Turebye muri Yeremiya no muri Zaburi biragaruka, haravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro, ngo kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi, gishorera imizi mu mugezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa, kandi ntikizareka kwera imbuto zacyo. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, haleluya. Iyo ngiye gusenga mba nizeye Imana, nuvuga ngo Mana ndabizi ko uri bubishoboze, ndabizi ko ubinshobore, kandi ndabizi ko utabigiyemo ntabibasha. Niyo mpamvu mfata umwanya kuba nava mu bantu, nyamara mu bantu nari gukemura ibibazo, mu bantu nari busaba marandevu, ariko hejuru y'ayo marandevu n'abantu nkagira umwanya wo kubana n'Imana njyenyine, haleluya. Byereka Imana ko uyizeye, kandi bisiga Imana nayo itari buceceke ngo ibyihorere, haleluya. Abantu basenga bazahorana ubuzima buvomerewe, umeze nk'iki giti cyatewe hafi y'amazi, amen. Abantu basenga si uko badahura n'ibibazo, ariko ubuzima bwabo buravomerewe, bahorana imbuto mu gihe cyose, ku buryo niba baciye mu bibazo n'ubitegereza uzasanga bameze nk'abatabicamo, kuko ubuzima bwabo burahembutse, haleluya, amen. Uyu mugabo Daniyeli bamuvugaho aya magambo. Marayika aramubwira ngo kuva igihe watangiriye gushishikarira gusobanukirwa. Bibiliya ijambo ry'Imana yavuze ngo kuva igihe wiyemeje gusobanukirwa no kwicisha bugufi. Gushishikarira gusobanukirwa ni iki? Kugira umwete wo kwifuza gusobanukirwa ibyo uhagazemo bimeze biti, haleluya. Ni ugufata umwanya ukitegereza ubuzima bwawe, ukitegereza ubuzima bw'abawe. Bibiliya yatubwiye ngo Daniyeli kuva igihe washishikariye, kuva igihe wagize umwete wo gusobanukirwa. Daniyeli yasobanukiwe iki? Ngo yasomye ibitabo asanga imyaka bagomba kumara i Babuloni yarashize. Nta wundi muntu wari ubyitayeho, nta wundi muntu wari uzi ko ari n'ikibazo. Reka mbabwire inshuti z'Imana, haleluya. Hari igihe umuntu atura mu bibazo ariko akumva si ikibazo. Gushishikarira kumenya no kwitegereza ubuzima bwanjye, nkavuga ngo ubuzima bwanjye ariko ntago burimo umugisha ungana n'uw'Imana yari yarangeneye. Ubuzima bw'abanjye ntago buhagaze nkuko Bibiliya ibivuga. Uko no gushishikarira kumenya, nashishikarira kumenya nkinjira mu isi yo mu mwuka. Turemeranya neza nk'abakristo, ibintu byose bikoreka mu isi fizike bitegurirwa mu isi yo mu mwuka, haleluya. Ibibazo dufite mu bifatika, ibibazo biri mu miryango yacu mu bifatika birateguye mu isi yo mu mwuka, haleluya.
nibaza ko icyo ngicyo kitari kiri ikibazo mu myizerere yawe no mu myemerere yawe. Urabizi neza ko isi yo mu mwuka iriho. Amen. Gushishikarira kumenya rero ni ukwitegereza ubuzima bwanjye n'ubw'abanjye, nkavuga ngo se iki kibazo ko tugifite kandi ko mbona mu muryango wacu kihahora, ukabireba ntuceceke, ukamera nka Daniyeli. Daniyeli amaze kubona kumbi bagombaga kuba baratashye ariko ntibatashye, bimutera kurira, kwiyima ibyo kurya, gushaka mu maso y'Imana kugira ngo Imana ibatabare isohoze icyo yari yarabavuzeho. Ibi ngibi bikwiye kudukangura nk'abakristo, kuba Imana yavuze, kuba Imana yaduhaye isezerano, kuba byanditswe muri Bibiliya si garanti yuko biri busohozwe byose ku buzima bwacu. Twarabihawe ariko imbaraga zirwanya kubisingira zirahari, niyo mpamvu dusenga. Haleluya, haleluya. Ukaba uri umudamu ukitegereza, ugashishikarira kumenya urugo rwawe n'umuryango washatsemo. Ukaba ufite umugabo washatse ariko uwo mugabo wawe akaba yarabyawe n'umugabo wari ufite abagore 6. Haleluya, Yesu ashimwe. Uwo mugore ufite umugabo wenda wamushatse ariwe mugore wenyine, ariko yabyawe sebukwe, mbese yari afite abagore 3, 4, 5, 6. Uwo mugore aramutse abaye nka Daniyeli, yashishigara akitegereza akavuga ati ibi bintu ntabwo ari normal, kandi ibi bintu birimo birakomanga, ni wawe. Birabishye kubivuga ariko mu mwuka niko kuri. Simvuga ngo bizagufata ariko birakomanga iyo usenze ubiburizamo. Yesu ashimwe abapapa bari hano, Yesu ashimwe abasore bari hano. Ukaba warirambagirije umukobwa cyangwa se umugore wawe, ariko wakwitegereza, washishikarira gusobanukirwa, ugasanga umugore washatse nyina ntiyigeze yubaka, nyina yari indaya, nyina yagize abagabo 3. Ibyo bintu bishobora kudafata umugore wawe, ariko ni urugamba rwo mu mwuka, birakomanga. Iyo utabitsinze ukaba umukristo mwiza, bishobora kugusimbuka, ariko kuko mu mwuka ikintu kitavanyweho ntaho kijya, kikazajya ku mwana wawe. Ariko iyo dusenze tubiburizamo, haleluya, tukabisenya. Gushishikarira gusobanukirwa n'ibyo ngibyo, ukicara ukireba uri umukobwa ukabona ugize 34 nturashaka, wabaza amakuru ugasanga mama wawe yashatse kuri 40, nyogosenge we ntiyigeze ashaka, nyogosenge wundi yashatse kuri 45. Ntago uba ukwiye kubifata nk'ikintu gisanzwe. Muranyumva barinze ku nkike? Wasanga n'umwe washatse yarashatse ariko ntiyubatse, ukaba uri umukobwa wa 34, ukicara ukabyihorera. Ntago uba ukwiye kubyihorera, uba ukwiye kwitegereza nka Daniyeli, ukavuga uti ariko hano hantu ibyo byose hari ikibazo. Narakijijwe, ndi mu rugendo rujya mu ijuru, ariko nkwiye kwitanga gusenga, nkwiye gushaka Imana, nkavuguruza iby'ubu bwami bw'uperesi bwavuze hejuru ubuzima bwanjye. Haleluya. Dufite impamvu nyinshi, umuntu wese ufite ubwenge afite impamvu zo gusenga. Hari ibintu byinshi twagombye kuba duhagazemo tudahagazemo, abacu badahagazemo. Hari igihe abantu bateta mu mwuka, njyana nababarakarira nkumva nanabakubita bamwe muri bo. Ukaganira n'umwana w'umukobwa w'umurokore ufite imyaka 36, akakubwira ngo ngiye numva nta kintu bimbwiye. Utese nta kintu bikubwiye 36? Ubwo butesi mu mwuka ntabwo bwemewe. Haleluya. Hari igihe tubigira twumva ari ukugira ngo abantu batamenya ko dushaka umugabo cyane. Uramushaka kuko uranamukwiriye. Mu ijuru ntago barongora, ntago barongorwa. Muranyumva nshuti z'Imana, ni umugisha hano ku isi. Bikwiye twebwe abizera n'abakristo kudutera gusenga. Kubera iki? Niba ari umugisha n'abatasenze bahagararamo, n'abadakijijwe bahagararamo, n'indaya zo ku muhanda zishobora gutunga, kuki njye wakijijwe umugisha nageneye hano ku isi nawihorera nkajya mvuga ngo ntacyo bimbwiye? Birakivuze kandi cyane. Ikindi bizakubuza gukorera Imana neza, bizagusigaho umugayo n'igisuzuguro uzagendana. N'ubu uri wenyine uzajya usuhuza umutima, uzavuga utari ko Imana yaranditse. Bikugabanyiriza uburyohe bwo mu rugendo rw'agakiza, bikugabanyiriza ibyo wari gukorera Imana. Haleluya. Ukwiye kugira ishyaka ryo kwitegereza nka Daniyeli, ukabura umusore ukavuga ariko ni gute abantu b'ikigero cyanjye bafite ibi n'ibi, njyewe kuki nabifite? Ugakora ibyo ugomba gukora mu bwenge, ariko ukagerekaho gusenga. Kuko niba Daniyeli baratangiriye ibisubizo bye ari umugabo usenga, ari umugabo wakoze ibintu yakoze i Babuloni tureba, wowe nanjye turi bande kugira ngo batabitangira? Sindimo ngutera ubwoba kugira ngo utinye dayimoni na Satani, ndimo ndagukangura kugira ngo ukanguke ubarwanye, kuko iyo tubarwanyije barahunga. Haleluya. Barekura ibyacu ubuzima bugakomeza. Navuga ibibazo byinshi tureba n'amaso yacu tukabibona, ukitegereza ugasanga iwanyu harimo gukenyuka kudasanzwe. Barapfusha abantu bamwe nko mu mwaka umwe, bagapfusha abantu nk'abavindimwe nka 3 cyangwa 4 mu mwaka umwe.
ukaba uzi ngo abagabo b'iwanyu ntibarenza 50, ntibarenza 60, abagore barapfa kuri 40, ugasanga umuryango umwe wapfuyemo abakobwa nka 3 cyangwa 4 barwaye indwara nubwo zaba zisobanutse, kuko Satani arabizi kuzita amazina turi bwakire. Tuvuga ngo ni accident y'imodoka disi, ni accident nyine, baguye mu mpanuka, ariko inyuma yabyo hari umwuka ukenyura. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya. Imana ibaho umugisha, Imana itugwiriza imbaraga kugira ngo dusenge, duhagarare mu by'Imana tuvugaho, tuvuguruze ibyo Satani yashyize ku buzima bwacu. Amen. Umuntu ashobora kwicara akavuga ngo Imana irabizi. Yego, Imana irabizi, nagira ngo ko Imana ibizi, ariko Imana nyuma yo kubimenya irakureba ikanatangara, ikavuga ngo ese ko mbizi, ko nawe abizi ko bihari, ni gute ahubwo atarimo gusenga? Muranyumva bajya bavuga ngo Imana irabizi ariko abo ntago bari hano, twebwe turi abantu basenga. Haleluya. Ngo Imana irabizi, nayo irabizi, yamara kubimenya ikavuga ati ni gute mbizi, nawe akaba abizi, akaba bireba, yarangiza ntagira icyo abikoraho. Imana yatugirire neza. Haleluya. Ukuntu Satani abigenza, agira cyo agasa nk'umuntu utwikiriye ubwenge bwacu gatoya, agatwikira ubuzima bwacu bwo mu mwuka, akadushyiraho igitwikirizo gituma tutikangura, ukajya wumva ntacyo bitwaye. Buri cyago cyose n'amakuba cyakubayeho ugahita ukibonera interpretation, ukakibonera ubusobanuro buri normal. Imodoka yapfuye, inzu bayiteje cyamunara, nuko nyine twacunze umutungo nabi, nibisanzwe, wakorora bigapfa, wagira byose bigapfa, ukabibonera ubusobanuro busanzwe. Umunyamwuka ntakwiriye kubibonera ubusobanuro busanzwe ngo agarukirize aho ngaho. Muranyumva nshuti z'Imana? Haleluya. Imana yatugirire neza. Amen. Umukozi w'Imana Isaka mwitangira ibice 25 umurongo wa 21. Isaka yari umwana w'amasezerano. Isaka yari umwana wavutse Imana yaramuvuzeho, ariko Isaka nawe yagize umwanya wo kwitegereza, ashishikarira kumenya iby'iwabo. Aravuga ati ubugumba bwaje ku mugore wanjye no kwa mama bwari buriyo. Muranyumva bakristo bene data? Itangira 25:21 ngo Isaka yingingira umugore we. Ni ukuvuga ngo Isaka yari umwinginzi, Isaka yari umwintercesseur, Isaka yari azi gutitiriza, yari umwana wavutse Imana yabivuze. Ubundi ntiyarakeneye gusenga kuko n'umwana wavutse ibintu byose byarateguwe. Umwana wavutse mu rugo abamarayika bagendamo, nankaswe wowe Nyamirambo nkanjye. Oh, haleluya. Ngo Isaka yingingira umugore we Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asaminda. Isaka yararebye aravuga ati ubugumba bwaje ku mugore wanjye ntabwo ari ubusanzwe, naho mvuka niko byagenze, nanjye nagiye kuvuka nta nkuru. Isaka umwana w'amasezerano, umwana iwabo bavuganaga n'Imana imbona nkubone, agira umwanya wo kwinginga. Haleluya. Turi mu isi irimo intambara, si kugira ngo tugire ubwoba, ariko ni kugira ngo dutsinde, imigisha yacu tuyihagararemo. Ntituyihagararemo gusa, duheshe n'urubyaro ruzadukurikira kutazarwana n'ibyo twarwanye nabyo. Haleluya. Usigara umugozi uciye wa burundu, ukavuga ngo ibintu byo gukenyuka ndiho n'abazankurikira ntago bizabaho. Ibyo bintu Imana irabikunda, irabiryoherwa, irabishyigikira. Satani ni umunyamwuka kuko ntago yambaye umubiri, azi ibyatsinze umuryango wawe kera, azi ibikunanira muri none, arimo arapanga n'ibizananiza urubyaro rwawe. Ariko kandi azi ubutwari n'ubushobozi twahawe, iyo twabusobanukiwe arahunga. Haleluya. Iyo twabusobanukiwe adutwaza igitugu. Imana yacu tugire neza. Amen. Yesu mu mbabazi ze no mu mpuhwe ze yaciye wa mugani wo muri Luka 18. Ntabwo ndi busome wose, ariko reka nsomeho gatoya. Luka 18 umurongo wa 1 n'uwa 2. Ngo bacira umugani wo kubigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Uyu ni Yesu wabivugaga. Agomba kuba ari cyo yajyaga arakora, yarasengaga ubutarambirwa buri joro. Ngo bacira umugani wo kubigisha uko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Arababwira ati hariho umucamanza wo mu mudugudu umwe utubaha Imana ntiyite no ku bantu. Umurongo wa 4 ngo amara iminsi atembera, ariko hageze aribwira ati nubwo ntubaha Imana kandi sinite ku bantu, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera ngo adahoraza iminsi yose akandushya. Ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro, mbese yazirangarana? Ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mu isi. Haleluya.
icyo nifuza gukuramo ahangaha, uyu mucamanza ukiranirwa wanabyivugiye akavuga ngo sinita ku Mana sinita no ku bantu, mu yandi magambo agahinda k'abantu ntacyo kambwiye. Uyu mupfakazi nashaka yarapfakaye akiri mutoya, ntacyo bimubwiye, nta mutima w'umuntu afite. Twamugereranya na Satani. Icyatumye arekura uyu mugore agahabwa umugisha w'akarenganurwa si impuhwe yamugiriye, ahubwo yaravuze ngo nuko anduhije, aranduhije. Haleluya. Arimo arandushya, none reka mwikize. Satani n'amadayimoni ntabwo ari abantu bapfa kurekura fasilma, ntabwo ari abantu bapfa kubyihorera. Bagenda iyo tubaruhije, iyo tubarushije imbaraga, iyo babonye turi abantu batarambirwa, iyo babonye turi abantu batabivaho, ugasenga uvuga uti uyu mugisha nzawuhagararamo, ugasenga uvuga uti urugo rwanjye ntiruzasenyuka, ugasenga uvuga uti abana banjye bazakorera Imana, ugasenga uvuga uti ubukene bwabaye iwacu ntabwo buzamfata. Haleluya. Ugatitiriza kugeza igihe ibintu bihindukiye. Satani amera nk'uyu mucamanza ukiranirwa akavuga ati umuntu aranduhije, ngiye ku bandi batabizi, akajyaho batabizi. Imana yacu tugirire neza. Icyatumye Yesu ashyiramo cyangwa icyatumye umwuka w'Imana wemera ko uyu mugani cyangwa iyi nkuru ijya muri Bibiliya nuko Yesu azi imbaraga ziturwanya. Niyo mpamvu adusaba gusenga ubudasiba. Azi igihe duhagazemo icyo ari cyo, azi imbaraga ziturwanya. Umurizi ku nkike ntakwiriye kuba wa mukristo uvuga ngo ese ngo kuki Imana yabyemeye. Ntakwiriye kuba umukristo uvuga ngo none se ni gute Imana yadushyize mu isi izi ko Satani ayirimo. Satani arahari.